Guys, ndagushimiye ko mwije gukurikirana irindi Banga TV show. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibigezweho muri travel operation, matike y'indege, work permit ku bashaka gutembera mu mahanga muri rusange, abashaka gusura abavandimwe, abashaka kujya kwiga ndetse n'ibindi bitandukanye. Uyu munsi rero tugiye kureba igihugu cyo muri Europe kiri gutanga work permit, cyase cyatangiye gutanga work permit. Urumva ko mu minsi yashize hari igihugu kimwe gitanga work permit mu buryo buri official, aricyo bita Poland. Hakurikiraho igihugu bita Serbia, ariko uyu munsi mbazana igihugu bita Romania. Romania nacyo ni igihugu kiri gutanga work permit. Ni igihugu cyiza cyane, ni igihugu ntabwo wenda wakita ngo cyiza kuri standard ya za wenda y'Ubufaransa, Ubiligi, Ubudage, Ubwongereza, ariko nacyo kihagazeho. Mbabwira yuko buriya ibihugu bitazwi cyangwa se ibihugu usanga abantu basuzugura, bya bindi abantu badakunda kujyaho muri rusange, usanga ari nabyo bihugu bikomeye birimo n'imikorere, kuko nyine iyo ibihugu abantu bakunda kujyamo cyane burya urumva bigira igihe bikaba rusange, bagashyiraho n'amategeko ananiza abantu. Ariko ubu ngubu igihugu bita Romania rwose kiri gutanga work permit. Romania ni igihugu gituranye na Bulgaria, Serbia, Moldova, Hungaria, kigaturana na Kiev ariyo bita Ukraine, ndetse kikaba kiri hafi ya Poland. Yes, kugira ngo ujye Poland uve Romania bigusaba kunyura Kiev cyangwa se bigusaba kunyura muri Ukraine. Ubwo rero icyo nicyo gihugu nababwira ngo kigezweho, nacyo kiri kororeza abantu mu bintu bijyanye na work permit. Ushobora kwigeragereza, ushobora ufiteyo umuvandimwe cyangwa se umuvandimwe utuye muri rero, ushobora kumuhamagara ukavuga uti ndashaka work permit, ese wafasha kubona work permit Romania, cyangwa se kampani zifasha abantu kwa apulayinga ama work permit, ukagana nk'umuntu wizeye cyangwa se kampani wizeye bakagufasha gushaka work permit muri iki gihugu. Mbibutsa ko iki gihugu visa zaho ntabwo zigoye cyane, ntabwo zigoye n'ibindi bihugu usanga amapayitimenti yarabuze, usanga bashyiraho amategeko ateye ubwoba. Impamvu na Poland usanga muri iyi minsi ibintu bisa naho babikajije, nuko nababwiye ko Poland barayireze yuko abantu banyuramo bari kujya mu bindi bihugu, bituma Poland nayo yapudetinga amategeko mashyashya, bituma Poland ivuga iti noneho reka dushaka kurudukontura abo bantu baza ina. Hari nabwo bari kubaka buriya sisiteme, ubu ngubu bari kubaka sisiteme y'ukuntu abantu bagomba kujya bajya muri biriya bihugu nta bintu byo kuvangura kwepa. Niba ugiyeyo ugiyeyo, niba hari amategeko mwagiranye cyangwa se amasezerano mwagiranye, ni ukuvuga ngo ni ihame uyubahirize, nta bintu byo gukwepa. So rero icyo nababwira yuko mwagerageza Romania mukigerageza amahirwe aho kugira ngo wicare uvuge uti byaranze, nagiye mu ma interview ndatsindwa, nabuze appointment. Uragerageza kuko wenda reka mbabwireho gatoya, ibintu nta gucika intege kubamo. Yes, niko kuri nta gucika intege, niyo kuvuga ngo nacitse intege narambiwe nagize ute, hoya never give up, kuko nta muntu utsindwa ataragerageje, utsindwa nuko aba yarakoze.
kandi n'utsinda nuko aba yarakoze. Yes, ntabwo uri kubashuka wenda ngo musesagure amafaranga yanyu cyangwa se mujye guta amafaranga yanyu, ariko icyo nababwira cyo burya nk'ibihugu bishyashya biba biri gutanga opportunities cyangwa se biri gutanga nk'amahirwe cyangwa se nka promotion, reka mbivuge gutyo, kuko ati dukeneye abantu, dukeneye abakozi, bagafata umwanzuro wo gusettinga ukuntu abantu bajya bajyayo bagiye gukora binyuze mu cyo bita work permit. Kuko nabwiye work permit itangwa na government, work permit nta muntu ku giti cye ugitanga, work permit itangwa na government. Ni ukuvuga ngo ikintu kibaho hari nk'abantu bavuga ati se umuntu yanyemereye kumpa work permit, oya, aho ngaho nta muntu utanga work permit, ahubwo araplayinga, kampani ziraplayinga zigategereza government ko baapruva iyo work permit, bavuga bati twebwe turemera uyu muntu azaza dukorera. Yes, rero hano nabwira Romania, Romania ni igihugu kiri gutanga work permit, ni igihugu gifite amategeko nk'ariya yo muri Polandi cyangwa muri Canada. Ni cya gihugu iyo umaze kubona work permit usaba visa online, visa bakayiguha ukazajya muri embassy yabo ugiye guteza stamp ya visa muri pasiporo byonyine. Urumva ntuzahurira na appointment, ntuzahurira na interview, umuntu aguhagarika ari akubaze ugiye gukora ikintu oya, byose bizajya birangira muri application. Wowe uzajya uhura n'umwambasaderi cyangwa se uzajya muri ambasade ugiye guteza visa muri passport. Icyo ni cyo nababwira kuri iki gihugu cyitwa Romania. Rero wagerageza wenda umuntu ashobora kumubaza ati niki bisabwa, ibisabwa nta kindi wowe uba usabwa kuba ufite pasiporo, ufite n'amafaranga. Impamvu wenda mubona ntakunda kuvuga amafaranga, amafaranga arahinduka cyane, kandi niba njyewe nshobora kukubwira amafaranga undi akakubwira ni undi akakubwira ni, bitewe n'uko afite kampani bakorana. Kuva mu kampani ntabwo zica amafaranga angana, kampani zifasha abantu ntabwo zica amafaranga angana. Ntabwo tubwire ushobora kuguca 200,000 ndabaguca 5,000,000. Ibyo byo aba byemerewe bitewe n'uko akora, ntabwo namucira urubanza kandi nawe ntiyashira urubanza, ahubwo biterwa n'icyo umuntu aba abona uko ibintu akora bivuna cyangwa se byoroshye. So rero nicyo nababwira, nagerageza mbasezagije ko ngiye kujya mbashakira ibihugu bigiye bitandukanye umuntu ashobora kujyamo bitamusabye ibintu byinshi, bitamusabye kuvuga ngo urajya muri ngo muri interview baramusaba ibintu by'umurengera, oya, ngiye kujya mbashakira ibihugu bigezweho kandi umuntu ashobora kwifashisha kugira ngo abashe gukora application. Niba rero n'udufaranga twawe watanze udutanga ariko byari umusaruro. Murakoze rero, Mani wa umugisha, mukomeze mukore subscribe, like, share, the comment kugira ngo tujye dukomezanya ibiganiro by'ubutaha. Ciao ciao.